bakunzi ba Hola Hola Life twongeye kubasuhuza uyu munsi tugiye kubaganira ku ndwara ikunze kwibasira abantu bakuru cyane cyane abagore iyo mwahita muyimenya ni indwara ifata mu mihogo igatuma umuhogo ubyimba iyo ndwara yitwa umwingo umwingo rero ni imwe mu ndwara zihangayikisha igitsina gore ariko n'abagabo buryo bashobora kurwara umwingo ni indwara igaragazwa no gukura cyangwa kubyimba mu ijosi mu gihe uryamye ugaramye ukajya wumva udahumeka neza ndetse ukaba wumva uhera nk'umwuka icyo gihe kumva birakubangamiye umwingo rero uragaragara bawita goitre ni uburwayi bw'urwungano cyangwa se bwa grande iwa mu mihogo bita tiroide iyo tiroide rero yarwaye umuntu wese agira iyi grande tiroide ariko iyo grande tiroide iyo yarwaye umuntu nibwo arwara indwara y'umwingo indwara y'umwingo rero igaragazwa nyine no kubyimba ko mu ijosi ukabona habyimbye icyo gihe babyita nyine indwara y'umwingo ibyo bita habaho ikibazo cya hypothyroidie cyangwa se cy'umwingo icyo gihe ni gihe hariho ikibazo muri societe bita myxodeme endemique icyo gihe mu ahantu abantu batuye hashobora kuba hari ibibazo ibyo ni imwe muri cause cyangwa imwe mu mpamvu ishobora kubitera ahantu abantu batuye bwo butaka bukaba burimo umunyungugu mukeya wa iode iode rero ni umunyungugu w'ingenzi utuma tutagira ubwo burwayi mu gihe mu mubiri wawe ubura iode ihagije uzagira ikibazo cyo kuba warwara umwingo uwo mwingo niwo bita goitre goitre rero ni indwara ihangayikishije dore yuko mu gihe wawurwaye wagize icyo kibazo cy'ubwo burwayi mu gihe mu ijosi ryawe habyimbye nubwo ubona habyimbye ntago yabigarukiraho gusa ahubwo wagize ikibazo cy'uburwayi bwaturutse ku ndwara cya kuri grande thyroïde iyo grande thyroïde rero ubundi ikabitanga imisemburo ibiri y'ingenzi iyo bita triiodothyronine T3 niyo bita thyroxine T4 iyo misemburo ikaba ifite umumaro ukomeye cyane mu mubiri w'umuntu ikaba ifite umusemburo mu gutuma umubiri ukora neza mu gukura no gukora neza ku bindi bice by'umubiri rero mu gihe watangiye kugira ibimwe muri ibyo bibazo ni ngombwa kwihutira kujya kwa muganga mu gihe wumva mu mihogo yawe ufite kunigwa cyangwa wumva utameze neza mu gihe ugaramye cyangwa se uraramye ukumva hari ikintu kibyimbye cyangwa kigufata mu mihogo ukumva ntumira neza tangira umenye yuko watangiye kugira ibibazo ujye kwisuzumisha kugira ngo barebe ko waba utatangiye kurwara umwingo umwingo rero kuwurwara ni bimwe mu bibazo byibasira abagore yewe n'abagabo bashobora kuwurwara ariko cyane cyane ukunze kugaragara ku bagore kubera kubura ubwo bwoko bw'uwo musemburo imisemburo ikorwa na grande thyroïde imwe ikaba mikeya ukagira icyo bita hypothyroïdie iyo hypothyroïdie rero nijyana kuri ubwo burwayi bw'umwingo rero mu gihe wahuye n'uburwayi bw'umwingo ubukeneye iki ukeneye kwihutira kujya kwa muganga kugira ngo baguhe imiti ifasha umubiri wawe kongera kubona ya iode no kuvura uwo mwingo kugira ngo bidatera ibindi bibazo bitandukanye dore ko bishobora kukutera kubona ibimenyetso bimwe na bimwe birimo nko kugira ibibazo by'uruhu birimo kugira ibibazo bya constipation cyangwa se kugira impatwe ushobora kugira ikibazo cyo kugira ubukonje bwinshi ukajya wumvura konje cyane uzabona umuntu abantu b'abadamu igihe abandi bashyushye hariho krimi ishyushye ariko wakakubwira ko akonje ukagira umunaniro ukabije ukajya wumva igihe cyose urananiwe niyo waba ubyutse mu gitondo ukumva urananiwe rero bimwe mu bimenyetso bindi uzasanga umuntu atangira kugenda agira uruhu rumeze nabi uruhu rwumagaye uruhu ruri seshe kugira kwiyongera kw'ibiro yewe ukagira n'ikibazo cyo kubyimba mu maso ukabyuka ukabundura byimbye ukirirwa mu maso habyimbye ukagira intege nke z'inyama ku buryo utangira gukora kumvurananiwe ushobora kugira ikibazo cyo kwiyongera kwa cholesterol bishobora no kuzajyana ku bindi bibazo bitandukanye birimo ibibazo bikomoka ku mubyibuho ukabije yewe ushobora no gutangira kugira ibibazo by'umusatsi wawe umusatsi ukaba mutoya yewe ukajya unapfuka icyo gihe ku mudamu urumva utangira kugira n'ibibazo bitandukanye cyane cyane utangiye kugira ibibazo byo guhindagurika k'ubushyuhe ugasanga uri kubira icyuya uri kwihungiza kandi hakonje ubundi ugasanga wacitse intege cyane ukiyongera mu kubyibuha ukiyongera mu biro bityo bikaguca intege rero amafunguro wasangamo iode ubundi nayahe kubera iki se tunayibura kubura iode mu mubiri cyangwa ubwo bwoko bw'umunyunyungugu iyo myunyungugu ikabura akenshi bituruka mu mafunguro tuba dufata niyo mpamvu akenshi iki kibazo cy'iyi ndwara ya goitre cyangwa iki kibazo cy'umwingo kurwara umwingo akenshi bihuzwa
n'ikibazo gishobora kuba kiri ahantu muri rusange cyangwa muri miriye muri rusange, ahubwo butaka bwaho babutabonekamo cyangwa butarimo iyo myunyungugu ya iyode, bityo mu bihingwa bihera abantu bakarya ariko bakaburamo izo ntungamubiri, bityo bikazarangiza bafite ibibazo by'umwingo. Niyo mpamvu yitwa exodeme, bituruka ku cyo bita myxodeme endemique, aba ari ikibazo kiri ahantu muri rusange ahubwo butaka baba budafite iyo myunyungugu, bityo n'amafunguro cyangwa se ibihingwa bihera bikaba bidafitemo uwo munyu. Aho ngaho rero niho bidusaba ko tugomba nibura kugura umunyu wongewemo iyode, imyunyu umunyu tugura ku isoko twongera mu byo kurya cyangwa duteka, tukagura umunyu wongeyemo iyode. Ni byiza kandi kunywa amata, yewe n'ibikomoka ku matungo birimo amata, yawurt, birimo fromage, yewe dukeneye n'amafunguro yandi aba yongewemo iyode kugira ngo tuyibone ihagije mu gihe aho duherereye cyangwa mu mafunguro tubona tutayibona mu buryo buhagije. Kandi ibikomoka mu nyanja cyangwa ibikomoka mu mazi ni byiza ku bantu bashaka kwirinda indwara y'umwingo, aha twavugamo nk'amafi n'ibindi bikomoka mu mazi, ariko cyane cyane abantu tumenyereye amafi. Amafi rero ni ngombwa, amagi kandi nayo ni meza, dore yuko afasha umubiri kubona iyode ihagije. Mu gihe rero watangiye kugira ibibazo by'umwingo, ni byiza kugera kuri Horaho Life kugira ngo tukugire inama, tukubwire na product nziza wafata, supplements zirimo iyode kugira ngo umubiri wawe ubashe guhangana n'ikibazo cy'umwingo, kugira ngo uwo mwingo utagutera ibindi bibazo bikomeye, dore yuko kugira ibibazo by'umwingo ari ibibazo bigaragaza ko umubiri wawe watangiye kugira ibibazo by'imikorere mibi, ku buryo ubwo burwayi ushobora kujyana mu kuba byakenera gukorerwa operation. Kandi ibyo byose ni ibituma umubiri wawe uhazaharira. Rero niba uri umubiri w'umuntu ukenera microgramme 150 za iyode buri munsi, ku badamu batwite bakenera microgramme 250, kubonsa nibura microgramme 290 kugira ngo umubiri wabo ubashe kubona iyode ihagije, bityo biturinde indwara z'umwingo, dore ko kubura iyode ari kimwe mu bitera ubwo burwayi, akaba ari cyo cy'ingenzi gikomeye cyadutera ibibazo bikomeye cyane, ugatangira kubona uruhu rwawe ruhinduka usa nabi, ukabona umusatsi wawe uba muto ndetse ukapfuka, gukonja cyane no kugira constipation. Yewe ikibabaje kurushaho ni ko umuntu atangira kugira depression cyangwa kumva afite agahinda gakabije gashobora no kujyana ku bibazo bikomeye, bityo rero tugomba kwirinda kurwara umwingo. Kugera kuri Horaho Life byagufasha, aho tubagira inama ku buzima bwiza, tukabarinda uburyo, tukababwira ibyo warya n'ibyo wakora kugira ngo uhangane unirinde uburwayi burimo nk'uburwayi bw'umwingo, dore ko ari uburwayi buteza ibibazo, ari uburwayi buhangayikishije kubona mu mihogo habyimbye, ukabona mu mihogo utamira neza, ukabona hasa nabi, harimo ikintu kibyimbye, bitera umubiri kugubwa nabi, bitera gukora nabi k'umubiri, bitera gucika intege, yewe bikanajyana no guhungabana k'ubwonko, dore yuko ibyo byose bijyana no kuguhungabana ukiheba ukumva ucitse intege. Rero muri Horaho Life tubagira inama, tukabafasha, tukabagira inama y'ibyo mugomba kurya bibonekamo iyode ikwiye, tukabagira inama y'uko mugomba kubaho, tukirinda indwara zibasira iriya grande tiroyide, tukirinda umwingo. Nta handi mwadusanga ni mu mujyi wa Kigali kwa Rubangura, ni muri etaje 3 mu muryango 302, mushobora no kuduhamagara kuri 0788 689 1813, ariko mwibuke no gukora subscribe kugira ngo mumenye icyo mwakora mu gihe wumva ufite kimwe mu bibazo, cyangwa se mu gihe ushaka kutugisha inama mwaduhamagara nyine kuri 0788 689 1813, mugakora na subscribe mugakurikira amakuru yacu ku buzima. Murakoze cyane, murakarama.